Umva icyo Imana ishaka yuko umenya kandi ukakizirikana. Nuko ntimukiganyire mugira ngo tuzarya iki, cyangwa ngo tuzanywa iki, cyangwa ngo tuzambara iki, kuko ibyo byose abapagani babishaka, kandi So wo mu ijuru azi ko mubikwiriye byose. Ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Hafi 100% twese ku isi twibaza ibi bibazo: ese tuzarya iki, tuzanywa iki, tuzambara iki? Buri wese tuvugana nta kindi aba ari gutekereza uretse ibyo ngibyo. Imana irabizi ko ibyo byose tubyibaza, ariko iravuze ngo ntitukiganyire twibaza ibyo bibazo byose, kuko Imana irabizi ko tubikwiriye. Yavuze ko kandi ngo tudakwiriye kwiganyira kubera ko ibyo byose n'abapagani babishaka, ariko aho twebwe tugomba gutandukanira nabo, ngo tubanze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibyo byose nabyo tuzabyongererwa. Igikwiriye kuturaza inshinga ntabwo ari ukwibaza kuri ibyo bibazo byose, ahubwo dukwiriye kubanza tugashaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose Imana ikazabitwongerera. Ngo hari uduce tubiri: hari ugushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, hari no gushaka ibyo mu isi. Imana iratubwiye ngo mwebwe mwite ku byo gushaka ubwami bwanjye no gukiranuka, ibindi mubindekere. Niba yarashoboye kuduha umwana wayo w'ikinege yakundaga cyane, niki kizamubuza kuduhana n'ibyo dushaka byose? Icyo dusabwa gusa ni ikintu kiba dusabye, ni ugushaka ubwami bwayo ndetse no gukiranuka, ibindi byose bizaza bikurikiraho. Muri make, ntabwo dukwiriye kumva twabihangarikiye cyane, kuko turabyemerewe, atubwiye ko azabiduha bitatuvunnye. Icyo dusabwa gusa ni ugukiranuka ndetse no gushaka ubwami bw'Imana. Shalom. Twibuke ko dukwiriye gukura amaboko mu mufuka tugakora, ntabwo dukwiriye gusenga gusa tudakora.